Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV aho muri hose mu mpande enye z'isi turabasuhuje kandi tubifurije amahoro y'Imana. Umuturage yagiye kwivuza mu nda mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal bamuca akaguru ari mu kinya abibona yakivuyemo. Mvuye mu kinya nsanga nacitse akaguru, ariko nkibaza uburyo byagenze mu gucika akaguru no kwivuza mu nda no gucika akaguru kuko nasanze gahambiriye. Baza kumubusobanura barambwira ngo banteye urushinge rwitwa tramadol, ariko tukibaza ukuntu urushinge ruvuna igufa. Abantu bose nibyo bibaza kuko na bamwe mu bakozi ba Faisal barambwiye ati ibyo bintu ntabwo bibaho. Iyo umuntu ngo bamaze kumusinziriza burya ntago nubwo wagira ikibazo uba ufite abaganga bakora iruhande. Uburyo nagezeho ntekereza yuko wenda ari nka pareya hanutse hejuru ikanyikubitaho, cyangwa nkaba wenda baramfashe nabi nkikubita hasi nsinziriye, kuko ntago nigeze menya ibyakurikiyeho nyuma yo gusinzirirwa. Nakangutse mbona akaguru katuritse. Bo barambwiye ati wowe ikintu uri butwemerere twandikira utubwira ko nta kibazo ufitanye na Faisal, ibibazo wagiriye aha birangire, ariko natwe ntuzadukurikirane. Muzi mushyitsi ya mukanda muri na subscribe n'imana baho umugisha. Umuturage witwa Munezero aravuga ko yagiye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal kwivuza ikibazo yari afite mu nda, bakamutera ikinya kugira ngo bamubage, ariko ngo hakiviriye amasanga bamuciye akaguru. None byamugizeho ingaruka kuko ubu amaze umwaka atarasubira mu kazi kubera ubumuga yakurijemo. Mu kiganiro giranye n'Ukwezi TV dukesha inkuru y'umuturage wo mu ntara y'Amajyepfo avuga ko aka karengane yagakorewe umwaka ushize wa 2020 ubwo yajyaga kwivuza mu nda ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Ngo agezeyo baramusuzumye bamubwira ko agomba gutanga uburenganzira bakamubaga mu nda, nawe arabyemera. Avuga ko abaganga bamuteye ikinya cy'umubiri wose anesthesie generale kugira ngo bamubage mu nda, ariko kimushizemo asanga bamuciye akaguru. Ati ariko nyibaza uburyo kwivuza mu nda no gucika akaguru kuko nasanze gahambiriye. Baza kumpa ibisobanuro bambwira ngo banteye urushinge rwitwa tramadol ngo runca akaguru. Kuri we avuga ko ibyo bisobanuro ari nk'ikinyoma kinyagisha, kuko we ngo yatekereje ko ari nk'imashini y'abaganga yabacitse ikamwikubita ku kuguru mu gihe yari ari mu kinya, cyangwa se bakaba baramfashe nabi nkikubita hasi nsinziriye. Reka twumve uko abisobanura. Murakoze, nitwa Munezero, nkaba ntuye mu Majyepfo, nkaba naragize ikibazo umwaka ushize ubwo najyaga kwivuza Faisal. Nagiye ngiye kwivuza mu nda, nari mfite ikibazo muri vesi. Abanyakiriye bandebyemo basanga harimo ikibazo, bambwira yuko ngomba gutanga kosiyo bakambaga mu nda icyo kibazo kikavanwamo. Ndabikora ibyo bansabye byose. Mu gitondo maze kuva muri anesthesie ubwo ni mu kinya mu kinya maze kuva mu kinya cy'umubiri wose. Mvuye mu kinya nsanga nacitse akaguru, ariko nkibaza uburyo byagenze mu gucika akaguru no kwivuza mu nda no gucika akaguru kuko nasanze gahambiriye. Baza kumubusobanura barambwira ngo banteye urushinge rwitwa tramadol. Iyo tramadol ni umuti nari maze igihe nkoresha kubera ko nigeze kugira ikindi kibazo mu mubiri. Urwo rushinge ngo nirwo banteye runca akaguru, uko nibwo busobanuro bampaye. Nk'umuntu wari ubabaye bansaba yuko nsubira muri salle dope bakanshyiramo tije icyuma mu kaguru. Ukuguru ko ari kwagize wenda kubisobanura neza ko ari kwaturitse ukuguru, yari imvune iri grave, ryari gufa ryacitsemo kabiri. Ubwo bansubiza muri salle ya operation banshyiramo icyuma. Faisal nahabaye icyumweru, bari bambwiye yuko bari bunkorera ako ka operation ko muri vesi ugacya ntaha. Ubwo maramo iyo minsi igihe cyo gutaha cyo konsezera. Ariko wenda hagati aho kugira ngo tujye tunumva, nzi ko ubuvuzi bwa Faisal buhenda. Wari ufite ubwishingizi? Nari mfite ubwishingizi bwa Mediplan, Sanlam. Nari mbufite. Igihe cyo gutaha ubwo urumva bari banciye amafaranga ahwanye na kwa kundi bari bumvure mu nda. Utanga kosiyo ingana ni na bashaka bateganya yuko ashaka kuza gutwara iyo operation. Yego. Ubwo birangiye
igihe cyo kunsezerera ngiye kubarisha nsanga ya minsi mazemo mfite na assurance yamaze kwiyongeraho ibihumbi 440. 440 ubaze na assurance? Nanakoresha assurance. Ubwo urumva ko nari mazemo iminsi. Ubwo ndagenda ndababaza se ndishyura iyi operation ko ari operation yabaye ari ikibazo cyatejwe namwe atari ikibazo cyatejwe nanjye ndayishyura. Barambwira tugomba kuyishyura ariko dushobora no kugukopa. Ariko haza umuyobozi umwe mu b'ibitaro arambwira ati rero Munezero ibintu byabaye dore ni gutya na gutya ariko hari ikintu dushobora kugufasha kudusinyira yuko nta kibazo uzakurikirana kuri Faisal natwe tugakuraho iryo deni 440. Ariko ngira ngo wenda 440 byumvikane neza kuko nzi ko iyo ufite ubwishingizi haba hari ayo uziyishyurira gusa utaziyishyurira indi ikishyurwa na assurance. Yego. Ubwo ayo ugomba kwishyura wowe ngomba kwishyura bakayankuriraho ariko assurance bakayikurira ayo assurance yishyuye yo bakayagumana. Numva ntibishoboka muri gihe nahise ntekereza yuko nshobora kwemera ngasinya namara gusinya ejo nagera mu rugo wenda kakaguru kakazamo infection cyangwa kakagira ikindi kibazo gitera narabasinyiye yuko nta kintu nzababaza icyo gihe ntago nahagaruka. Mbemerera yuko ayo mafaranga agiye banyemerera nkayafata nk'ideni ariko nkabanza nkazakurikirana ikibazo cyanjye. Barabinyemerera ndagenda. Ubwo nyuma naje gusubirayo kujya njya muri kine ibintu byose byo kwivuza nyuma y'ubwo burwayi bwanjye nkishyura nk'uko bisanzwe nk'umurwayi wese. Ariko ubwo yatije cyacuma bagukize mu kuguru kiracyarimo? Ubu ndacyagifitemo. Icyo gihe nabwo wajyaga kikirimo n'ubu cyagifite? Ndacyagifite. Ubwo nkagenda nkivuza ariko muri comptabilité ya Faisal bakampamagara cyane bakambwira ati ese kutaratwishyura. Habwa gihe ntago mfite ubushobozi bwo kubishyura kuko sindimo ndakora. Nta hantu mfite ndi gukura ubushobozi bwo kubishyura ariko nimara gukurikirana ikibazo cyanjye. Udakora wenda kugira ngo tubyumve neza hari ingaruka byakugizeho mu bijyanye wenda n'akazi ku buryo ukongera gukora kwitongera ugakora iyo tije byaratinze? Byaratinze kugeza na n'ubu ntago ndi mu kazi. Ubwo ndabibasobanurira byose ndabibasobanurira uko bisobanura ubuyobozi bw'ibitaro bya Faisal. Numvise batanyumva mfata umunyamategeko arabandikira asobanuza ikibazo nahuye nacyo. Mu kudusubiza badusubije batubwira yuko ngo banteye urushinge kwa kundi nabivuze mbere ngo nkavunika igufa. Ariko tukibaza ukuntu urushinge ruvuna igufa abantu bose nibyo bibaza kuko na bamwe mu bakozi ba Faisal barambwiye ati ibyo bintu ntago bibaho. Iyo umuntu ngo bamaze kumusinziriza burya ntago nubwo wagira ikibazo uba ufite abaganga bakora iruhande. Uburyo nagezeho ntekereza yuko wenda ari nka pareya hanutse hejuru ikanyikubitaho cyangwa nkaba wenda baramfashe nabi nkikubita hasi nsinziriye kuko ntago nigeze menya ibyakurikiyeho nyuma yo gusinzirizwa. Nakangutse mbona akaguru katuritse. Ubwo banyandikira bambwira ko ari urushinge ngo hari impanuka nigeze gukora kuko narayikoze muri 2016 ariko ndakira. Faisal nabo bankoyemo icyuma nari mfite mu kaguru. Ako kaguru bavanyemo icyuma niko kongeye karavunika noneho kavunikira mu ahandi hatari hahandi hambere. Ubwo muri make Faisal nta busobanuro buhagije nigeze mbona ku kibazo nagiriye muri sale ya operation. Nta n'ubufasha na buke nigeze mbona bwa Faisal mu bigendanye no kwivuza kwanjye no kuba nakurikiranwa n'ubu ngubu kuko ndacyagifitemo. Ikibazo ahantu kiri cyane kinantera gutekereza cyane nuko Faisal nta muntu n'umwe ushaka kumvugisha. Nibura ngo avuge ati wa mugabo azaze twicare tumusobanurire uko ibintu byagenze tunashake solution y'ikibazo dufitanye nayo kuko ubu ngubu naramugaye. Mfite tije mu kaguru natewe n'ibitaro nagiye gushakiramo ubuzima. Ariko nanone iki mbabaza cyane nuko nta muntu wa Faisal n'umwe ushaka ko nge nabo twicara nibura nsobanurirwa uko byagenze then tunafata umwanzuro ku kibazo nahuye nacyo. Uyu muturage avuga ko ukuguru kwari kwaturitse, avuga ko bamusabye ko asubira mu cyumba cy'imbagwa kugira ngo amushyiremo inyunganirangingo mu kaguru.
Munezero wivuza akoresheje ubwishingizi avuga ko ubwo yajyaga kubarisha amafaranga agomba kwishyura yasanze ayo agombaga kwishyura ku burwayi aje kwivuza hiyongereyeho arenga 400 by'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo yahise agaruka ababaza niba yishyura amafaranga ajyanye no kuguru kandi ari ikibazo cyatewe no kwa muganga, bamubwira ko agomba kwishyura ariko bamubwira ko bashobora no kuyamukopa. Mu kuganira gutyo ngo haje umwe mu bayobozi bo mu bitaro amubwira ko bashobora kumukurira iryo deni ariko nawe akabasinyira ko ntacyo azabakurikiranaho. Ati muri njye nahise ntekereza ko nshobora kwemera gusinya ariko namara gusinya ejo nagera mu rugo wenda akakaguru kakazamo infection, icyo gihe ntabwo nahagaruka. Ngo yabemereye ko basigaramo ideni akazaryishyurira ariko nyuma bakomeje kumuhamagara inshuro nyinshi bamwishyuza ariko akababwira ko atari mu kazi kubera icyo kibazo cy'akaguru yagize cyatumye n'ubu atarasubira mu kazi. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe ku batarabikora, munakoresha ku nshuti zanyu. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.